Hakuno abandi baca inyuma, abana bigabanyijemo ama ekipe za hakuno. Gukora ku muryango sa. Ngira ngo nk'uko muyibona, murabona bano basirikare bari bagiye gufata ikihebe, bari bagiye gufata murumuna w'ikihebe, kugira ngo namara gufata murumuna w'ikihebe, ikihebe kize kwigaragaza byoroshye. Iyi filimi yacu ni filimi nziza, ni filimi iteguye, ni filimi iryoshye. Uramutse wayikunze, uramutse uyishaka, wakwandika muri comment ukavuga ngo iyi filimi yitwa ngo iki, umuntu yayikura he byoroshye. Byose nzayababwira mu buryo bworoheje cyane. Aba basirikare bari bafashe gahunda yo kugira ngo babashe gufata kino kihebe. Umutekano kandi mugume muri bazima, tujye kuzana icyo kigoryi ngo ni Serigeye badutumye. Reba filime witonze hakuno. Kugira ngo ikihebe gikuru cyacyo kikomeye cyane kize kwigaragaza. Uyu ni murumuna w'ikihebe bari baje gufata. Mu gihe bari bageze mu ntuza yabo, cyangwa se aho bari bakambitse, aho bakoreraga, bavuga yuko bari bari mu kizu gishaje. Mu gihe bari bagezemo ntabwo byaboroheye, ahubwo byatumye bafatwa ndetse bararaswa cyane bikomeye cyane.